Contexte. Iyo ufashe ibintu ukabyita jenoside y'Abatutsi, Abatutsi bose bahita biyita aba victime. Ese umaze kwita jenoside ukayita iy'Abatutsi, ese Ibingira ni victime? Ese bariya bantu bishe abasenyeri ko ari Abatutsi, ni ba victime? Ese Umututsi waguye ku rugamba, yavuye i Bugande yikoreye Kalachnikov n'amasasu, aje kurwana ngo afate ubutegetsi, uwo muntu ba Castar bakamurasa, nubwo nawe yaje gupfa nyuma, uwo muntu wamwita victime wa jenoside, cyangwa ni inyeshyamba yishwe ifite irwana ishaka gufata ubutegetsi? Donc ayo rero, ibyo bintu byo gufata ibintu nabyo kuba barabirécupéré bakabyita ngo ni jenoside des Tutsi, nabyo ni uburyo bwo kugira ngo n'abacriminels bose bavuye i Bugande n'abavuye i Burundi bose baje barimbura abantu, nabo bigire ba victime. Ni jenoside y'Abatutsi bari mu Rwanda mbere y'uko iriya ntambara itera, donc le génocide de Tutsi de l'intérieur. Icyo kintu ngewe ari nge nacyongeraho, kuko ibintu bigasobanuka neza, kuko ntabwo wambwira ko umuntu wavuye i Bugande yambaye inyenyeri, afite indege z'intambara, afite amasasu, aje kurwana ashaka gufata ubutegetsi, uwo muntu akagwa ku rugamba cyangwa bakamufata mpiri Abafare cyangwa Abahutu bakamwica, ntabwo ushobora kuvuga ngo uwo muntu ni victime wa jenoside. No, uwo muntu yaguye ku rugamba rwo gushaka gufata ubutegetsi. Ibyo bintu rero byo kuba abantu bavuga ngo abantu bose ni ba victime, ibyo bintu nacyo ni ikindi kibazo.